Yesu ashimwe, inshuti zanje aho muri hose, abo tuziranye n'abo tutaziranye. Nifuje gushima Imana cyane ngira ngo mbahe ubuhamya bw'imirimo itangaje Imana yakoze muri iki cyumweru ku buzima bw'umuryango wanje, kandi ikinteye cyane kugira ngo nkore ino videwo yo gushima Imana. Ntekereje ko wenda hari abo wenda byafasha, bikababera umugisha, bikabakomeza mu bihe wenda bitandukanye abantu barimo barinyuramo, tutazi aho umuntu wese aherereye ku isi. Ndashima Imana mu by'ukuri, Imana yakoze igikorwa gikomeye cyane ku wa kane w'icyumweru mu masaha ya saa 8. Twari mu rugo, umwana wacu mutoya w'umuhungu, turi gukina mu nzu muri salo, ari ku rutugu nk'aha ngaha. Sinamenye ukuntu byagenze, yari ku idirisha turi gukina, amufasha gutya amaguru, akomeza akina ku idirisha, ni ahantu basanzwe bakinira buri munsi abana. Idirisha sinamenye umwanya yarikinguye, hariho akantu ku idirisha gatangira nk'udusimba kwinjira mu nzu, kameze nka moustiquaire. Imana yacu iratangaje mu by'ukuri, ntabwo wabona uko wabisobanura. Umwana akomeje kugakubitaho, ako kantu karacika, ahita ajana nako, aratibuka kuva kuri furo ya gatatu, etaje ya gatatu, amanuka atibuka hasi. Murabyumva uburyo bihita bigenda uwo mwanya, byaradukanze, tubura n'icyo gukora, turirukanka na madame, turamanuka hasi, turazenguruka inyuma, ni ahantu haratubuye. Ubwo yamaze gutibuka, ngerageje kumufata asanga yagiye, ndangiza ari hasi yarambaraye. Tumugezeho, njye nari nzi ko tugiye gutora umuntu warangije kabisa, waheze umwuka. Tumugezeho turamutora, tusanga acahumeka, yafatanya amenyo, ari guhumeka bigoye, umwuka ugenda uhera. Tugeze kwa muganga barapima ibipimo byinshi cyane. Imana irakomeye cyane, Imana iratangaje. Ibipimo byose bapimye basanga ni negatifu, nta gufwa ryacitse, nta maraso yigeze ava. Kuko tumutwara twarebaga ku mubiri tukabona nta hantu na hamwe yigeze akomereka, nta n'ahantu na hamwe yigeze agira agasharature ku mubiri, ko haba mu maso, haba ku maguru, hehe hose tumamukura nk'amahuzu, nta hantu na hamwe yigeze agira agasharature ku mubiri. Muri njyewe ndatekereza ko wenda yaviriye imbere byarangiye, wenda kuko yafatanye namwe ndavuga ati byarangiye, ariko tugezeyo batubwira ko ibipimo ari negative. Abadogiteri ntibabyizeye, bavuga ati wenda ashaka kuba wenda hari ikindi kibazo tutari kubona, batwohereza ku bindi bitaro, barapima basanga umwana ni muzima. Banga kuturekura ngo dutahe kuko ntibabyumvaga, kuva kuri etaje ya gatatu ukatibuka hasi ukahaguruka ukagenda uri muzima, banga kubyizera, bavuga ati ni murare dukomeze dupima. Nta muti bamuhaga, turarara, barara bapima, bamupimye ibipimo ntazi umubare vraiment, kugeza aho batubwira ati umwana ni muzima, nimutahe. Hariho ijambo riri muri Zaburi rivuga ngo Imana izagutegera abamarayika bayo bagutegera ibiganza. Umuntu wumva amagambo amwe ukumva ntuyaviva, ntuyabamo, kubera wenda utaragera muri kankiyo. Ariko ku wa kane twabonye kuko Imana yategeye umwana amaboko yayo, ni nkaho yaguye kuri matera, ntiyigeze akomereka. Twageze kuri ibyo bitaro bya kabiri akangutse, kuko yari yatakaje nk'ubwenge, ntiyamenye abantu. Akangutse arambwira ngo hug daddy, ndamuhobera. Umurebye rwose bati uyu mwana yaguye, n'abadogiteri babatse umwana yaguye cyangwa n'ibindi wenda, ndababwira ati umwana yaguye kabisa hasi kuva kuri etaje ya gatatu. Iyi Mana yacu iratangaje, Imana ishobora gufata umuntu ubavuye aho hantu akahava ari muzima, nta gisebe, ntiyigeze abyimba. Ni ibintu rwose birenze ubwenge bw'umuntu kuzumva. Ndagira ngo mbwire yuko Imana yacu igikora ibitangaza mu by'ukuri bikomeye cyane birenze n'ibyo twumva. Mbona ko Imana yamuzuye. Iki kibaye igitangaza cya kabiri Imana ikoreye ubuzima bwanjye gikomeye cyane, ntazigera nibagirwa. N'ibindi ni byinshi sinabyibagiwe, ariko hari ibintu bimwe Imana ikora bigakora ku mutima wawe. Iki kibaye igitangaza cya kabiri mbona Imana ingarurira abantu banje bakongera kandi bakabaho. 2004 nabwo kandi Imana yagaruye ubuzima bwa mama. Mama yari arwaye cyane, arembye, ababaye, tudafite ubushobozi bwo kumuvuza, aribwa, araribwa, akarararibwa, akirwa aribwa buri munsi, ku buryo amasaha yo gutaha mu rugo yageraga ukumva ntushaka no gutaha kubera uburyo yababaraga kandi nta bushobozi dufite bwo kumufasha. Fata igikorwa cyo gusenga. Satani buriya hari igihe abesha umuntu, ndavuga ngo Imana irashobora kumutwara birashoboka, ariko kumukiza ntiyabishobora. Ntangira gusengera mama, mfata n'amasengesho y'iminsi 3 ntarya ntanywa, mvuga Imana mbabarira utware mama aruhuke, akire, abe muzima, aruhuke ave muri uyu mubiri kuko arababaye cyane. Senga ahantu narindi, Imana yohereza umuntu w'umuhanuzi, Imana iramubwira ngo mama ntazapfa, mama ntazapfa, azabaho kandi niwe uzarera abana banje. Ati ikindi cya kabiri, ntabwo muzongera gutura hano muri iki gihugu. Twari mu Rwanda ico gihe Kicukiro, n'abantu bimvuga wenda banzi twabanye, twakoranye umurimo w'Imana hariya, barabizi, bazi uburyo mama yari ameze. Ati ntimuzongera kuba hano, muzajya mu gihugu c'abazungu muri Amerika. Hari igihe mbivuga nkumva n'ibitwenge ntibyumvikana. Nta muntu nari nzi muri Amerika wenda wazatujanayo, sinari nzi ngo bizaza, sinari nzi n'ibyo ari byo, sinari nzi ibyo kuja hanze muri Amerika bigenda, sinari mbizi vraiment. Numva ni nk'ibisazi, numva umuntu yacanganyikiwe, ndamwibwira, ndamubwira ati ushobora kuba utanzi, jewe ndi umuntu ubabaye cyane rwose wo kugirirwa imbabazi. Araseka ati ariko Imana nuko ivuze, Imana nuko ivuze, nuko imbwiye. Rero ntuzongere gusenga, nari ntarashaka, na gahunda nari ngirayo rwose. Imana rero igarura mama, aba muzima, arakira, n'ubu ni muzima, ubu niwe urera abana bacu. Murabizi abantu benshi baba muri bino bihugu ukuntu kurera abana bigoye, ubu niwe urera abana bacu. Kurya Imana yavuze, twaraje muri Amerika, mama nawe yarakize, arera abana bacu. Yesu ashimwe cyane. Ahantu uri ko hose ku isi, sinzi ahantu uri, sinzi ibintu urimo, sinzi ibikugoye, sinzi ibikubabaje, sinzi ibikuraje ijoro, sinzi situation uri kunyuramo, ariko ndagira ngo ubuhamya bw'ibyambayeho bikubere inkomezi, wizere kuko Imana ikora ibitangaza kandi ishobora no kuzura ibyo ubona bishobora kuba nk'ibintu byapfuye cyangwa wibagiwe ko bidashobora kongera kubaho. Wizere kuko Imana yacu ari Imana y'ibitangaza. Imana yankoreye ibyo mvuze 2004. Imana yakoze igitangaza kuva kane nanone, ikagarura umwana akagwa kuri etaje, kuva kuri etaje ya gatatu agatibuka hasi ntakomereke, ntavunike igufwa na rimwe, ubu umwana akaba ari muzima. Iyo Mana yacu irakomeye cyane. Ahantu uri ukomere, wizere yuko iyo dusenga irumva kandi ikora ibikomeye cyane. Ikindi ndangirijeho, iteka ryose nujya wumva agatima kakubwiye ngo senga, senga, ahantu waba uri hose, ako kajwi kaba kakubwiye gutyo ntukakirengagize, kaba gafite impamvu. Turyama buca ari kuwa kane, Nari ngeze mu cyumba ngiye kuryama, numva akantu kampatira gusenga. Ndongera nsubira muri salo, ndasenga, nsenga umwanya munini, ngeze amasaha 7 y'ijoro, simenye ibyo nsengera rwose. Ndasubira kandi ndaryama. Byose mu gitondo ngiye mu kazi, ndongera kandi numva ka kajwi kambwira ngo ongera usenge, ndongera ndasenga, ariko nkumva ndasenga ibintu bidapanze, ntazi. Ngasenga, ngasengera abana, ngasengera ibi, nkagenda nsengera ibi ntazi. Ndashima Imana kuko umwana wacu bari muzima, turi mu rugo, turaseka, turishima, nta kindi kintu uretse gutanga ituro ry'ishimwe no kuyikorera. Nabuze ikintu rwose numva nakorera Imana uretse kuyitangira ituro ry'ishimwe no kuyikorera umurimo wayo. Ubuzima bwanje bwose nibyo. Iyi video ushoboye kuyisangiza abandi bantu, ukayiha inshuti, ukayiha abo musengana, ukayiha abo utazi n'abuzi, kugira ngo izabagire umumaro wo kwizera, kuko Imana yacu irashobora gukora ibintu bikomeye ku buzima bwawe utari witeguye. Iyo dusenga amasengesho, Imana igenda yohereza ahantu tutazi, akagenda arinda ibyacu n'abacu. Yesu abagirire neza, Yesu abahe umugisha aho muherereye hose. Njyewe wavuganaga namwe ni Etienne. Imana ibarinde kandi ibahe umugisha. Murakoze cyane. Better ask everybody to subscribe because this is a video. So subscribe. I want you to subscribe if you like this video. Do a thumbs up and subscribe. If you subscribe, you might be able to come to our house. God bless you. And I definitely want you to put thumbs up, not thumbs down.